Ubu ngubu mfite ubukene buteye ubwoba. Umva Teta, reka nkubwire, nimba ushobora kugira ikibazo cy'amafaranga 100,000, boyfriend ntakigukemurire, ujye umenya kuri single. Nawe nimba Hasi papa kandi udashobora kugikemura ikibazo cy'ibihumbi 100, ubura imfubyi. Umva, irangigira. Garuka hano, garuka hano, garuka hano, hano, garuka hano, garuka hano. Iryo jambo uvuze uridusobanurire, garuka. Kuki witera mu mata nk'isazi? Oya, nagaruke hano, iriya jambo ntabwo ryumvishe neza. Ngwino hano. Kuki witera mu mata nk'isazi wowe? None se nimba uri kuvuga ngo boyfriend wawe natagukemura ikibazo? Uri kumva ko yatwumvirije kuva kare? Niba nakwihanganira inshuti yanjye, wowe ndakwihanganira, ndakuzi. Papa wanjye umuzanye muri ibi bintu gute? Nyine ni uyu. Papa wanjye uramuzi? N'uyu nguyu nasubizaga, ariko ntabwo ari we nasubizaga. Wajyaga kunsubiza ufite ubwo bushobozi. Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha. Si ngombwa kwirirwa ujya ahari, aho uri hose arabikuzanira. Agufasha kumenya niba uwo ukunda agukunda koko cyangwa ataguca inyuma. Agufitiye umuti utuma abagore bakundwa, umuti wirukana ibisambo, umuti ugaruza ibyibwe. Atanga kandi uruhereko n'umuti weza umurima. Atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo, umuti uvura inyatsi, umuti wo kwihorera k'umwanzi, umuti w'intsinzi, umuti wongera ubukungu, indwara zananiranye, amarozi y'ubwoko bwose. Ahumanura kandi abantu bahumanyijwe, atsirika amarozi y'ubwoko bwose, ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse. Muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi, akoresha imbaraga z'abakurambere, akoresha kandi amahembe y'inkorongo. Aragufasha wowe urwara igifu, impyiko, kubura imihango, guca imyeyo, ababuze urubyaro, abashaka uruhereko, abarwaye asima, diyabete, iseru, kubyimba amaguru, kubura imihango n'izindi ndwara zitandukanye. Kandi waba uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga, muganga aragufasha. Muhamagare. Zawe. Ubushobozi bw'ikize? Nimba uravuze ngo nimba umuhungu ngo atashobora kugukemura ikibazo cy'ibihumbi 100, uri single. Nimba na papa wawe adashobora kugukemura icyo kibazo cy'ibihumbi 100, uri imfubyi. Uri imfubyi. Teta, reka mbanze Uri nkubwire. imfubyi. Hagarara hano. Imfubyi. Nyine Teta, reka mbanze nkubwire, vraiment ushobora kuba ufite papa watagukemurira icyo kibazo, ukagira boyfriend wakigukemurira. Boyfriend. Ibyo uvuga ntabwo ari byo. Boyfriend nyine nimba adashoboye kugikemura, ubwo niba uri single, na papa wawe niba atagukemura ikibazo, ubwo uri imfubyi. Teta, reka nkubwire, nimba atabasha kukigukemurira, ugenda ushaka undi muhungu. Iyi ngegera ibyo iri kuvuga ntabwo ibizi. None se ubundi chéri wanjye amuhuje na papa gute? Papa wanjye afite agaciro kurusha chéri wanjye, nta n'isoni uko gikanura. None ayo mafaranga uri kujya kubaza uwo muchéri, kuki utari kuyabaza suku? Ibyo se birakureba? Wari wabona umukobwa wagiye kuryamana na se? None kusaba yakubyaye se? None kuba yarambyaye. Iyo uryamanye n'umusore muba muryamanye nyine, ntabwo umusore aba aryamanye nawe, muba Karyamira muryamanye. indiga gapfe ko rureba. Ngo yaryamanye. Ujye witera Mwese se mufite ibintu mu se? byo uzi. Wowe se ntabyo ufite? Eh? Wowe ntabyo ufite? Niba ni mu rwango waryamanye ngo n'umusore ngo akaguha amafaranga. Mbese ubundi uri kubona Uba bifite? ufite ibintu, nawe afite ibindi. Ese ubundi wa mungani wa Teta urabifite? Katurebe. Mumbese. Bareba ibaye ureba iki se? Mujye mumenya ko amafaranga abasore basiko badafite, ntabwo amafaranga basiko badafite. Ubundi wowe irebe, urebe hejuru, ugeze no hejuru, nta n'ijana ufite wowe. Se ubundi umukobwa mukunda, niba ufite n'umukobwa Gafite mukundana? impamvu kari kubivuga ni Bujijwe. amafaranga. Afite amafaranga se? Afite amafaranga. Oya, natwereke na senkisa, twereke Ariko senkisa. senkisa. Ubundi umukobwa utereta ameze ute buriya? Urimbwa, urimbwa, wirirwa wicacara. Gutereta ni itegeko. Ngo Yirirwa Nikomeze. yicacara ku bakobwa. None Hita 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 hita. Ni itegeko. Oya, gutereta ni itegeko. Dore uko Utamenya kanura. ibyako. Ubundi ugira telefone? Ubundi turutse ugiraho telefone? Telefone ndayigira nyine. Iri hehe? Wasanga afite Ariko gukomeza amatushe. guharira nk'indaya tu, nta mpamvu yo guharira Indaya nk'indaya. ninde? Usigare aho ngaho muri indaya. Kuri akagegera, dore ukuntu gasa. Muri indaya zo ku gasozi mwese, ngo umusore utanga amafaranga ngo ntabwo aba ari mwiza. Aha ngaha. Ko kanyibye phone we. Eh! Yesu, nimudufatire! Ese mwana wanjye, ndiruka. Uri kwambaye agapira keza ra. Soni keza. None hari ukuntu tuba turi kugenda twiterera, turashinze, wagira ngo ni imyambi Musinga yarashishaga ndagara. Ego. Ariko Oya, twumva kwe. ntibagirwa udutuza, uracyari akana tukituki. Oya. Uracyari akabeya ndagake. Mumbese. Nawe uri Guess what? kuntera. Guess what? Guess what? Chéri, niba iki? Gift. Mana yanjye. Gift. Chéri wanze, Imana we. Gift. Mwah. Gift. Mana we, Pixel. Pixel 6. 6, Mana yanjye. Chéri, mbwira password. Niyo password se? Maye nka kibaye ikigoryi noneho, walahi ndakibajije kimbuye. Kutambwira kimwe password. Cyangwa ngo mu Cyongereza no kireba ikintu cy'igitera. Ese kutavuga? Mbwira password, man, mbwira, winyinisha, ntabwo ari iyanjye. Eh? Ntabwo ari Ni iyanjye. ukuvuga ngo iyo ni gift yawe. Nyine ngambwira password. Password twajya no ku mu DJ akayidukuriramo. Mbese ntabwo ari nshyashya? Ni nshyashya, ariko nyine nayiguze ngeze mu rugo nsanga yarimo password. Si ibintu se bibaho? Ii. Kukagura ikintu ari gishyashya ugasangamo password? Ii, nasanze harimo password ahubwo.